Ese urashaka gukorera iburayi? Igisubizo nta kindi ni H-World. H-World ni kampani igufasha kubona akazi mu bihugu bitandukanye by'Iburayi, harimo nka Hongiriya, Serbia, Lithuania, Slovakia, Repubulika ya Czech, Croatia, Austria, Poland ndetse n'Ubutaliyani. Tumaze gufasha abarenga 500 tubahuza n'abakoresha bakeneye abakozi bagahabwa akazi. Ku bindi bisobanuro ushobora gusura urubuga rwacu ari rwo www.hworldagents.com cyangwa se ukadusanga aho dukorera. Mu Rwanda dukorera ku Gisimenti, naho i Burundi dukorera Centreville, naho muri Kenya ho dukorera Roysambu i Nairobi. Ushobora kuduhamagara no kuri nimero zikurikira arizo 0782 44 39 13. Ukaba wanaduhamagara kuri 71 74 81 61 cyangwa se ukaduhamagara ku guteranya 254 0742 72 71 10 72. H-World Agents, your bridge to Europe. Hello. Muraho. Muraho neza. Akazi k'uyu munsi kuri njye karoroshye, agakomeye mwaragakoze kandi mwagakoze. Icyanzanye rero cyangombwa kibanza ni ukubashimira. Mwebwe ari abakozi, ari abajyanama, inzego zitandukanye z'ubuzima, nagira ngo rwose mbashimire uko byinshi byanavuzwe hari n'ibitavuzwe igihugu kimaze kugeraho ni ukubera mwebwe. Ndetse abenshi muri mwe mukanabikora nta gihembo, nta mushahara, n'abandi n'ababiswa ngo barahabwa umushahara ni mutoya, ntungana n'akazi bakora uko kangana. Ikituzitira ni kimwe gusa, kugira ngo dushobore kunganira bihagije abakozi bose mu nzego zose n'amikoro atangana n'icyo twifuza kuba twakora cyangwa twaha abantu kugira ngo tugikore. Hanyuma ariko ni nayo nshingano dufite mu nzego zitandukanye gukora tugira ngo tugere aho igihugu gishobora kugira ubushobozi ari kuri ibyo navugaga cyangwa ari no ku bindi, ubushobozi bushobora gutuma dutera imbere twihuta tugera kuri byinshi dukeneye bijyanye n'igihe tugezemo. Akazi ni kenshi rero cyane, hari aka kazi mvuga k'ibijyanye n'ubuzima, hari n'akazi kagomba gukorwa hirya no hino ku bindi byinshi, ari ukugira ngo tubone ayo mikoro, hari no kugira ngo tugere aho dushaka kugera. Nicyo kibanze cyanzanye hano kugira ngo mbiganire nawe, ariko mpera ku kubashimira nk'uko nabigenje. Igihugu abagituye
batagira ubuzima bwiza ntaho bagera. Byose bishingira ku buzima. Uri muzima kugira ngo ushobore gukora akazi gatandukanye kuri twese. Ibindi byose naho byubakira. Hari abajya mu masambu yabo kuyahinga ngo beze, ngomba kujya hari ugufite ubuzima. Hari abana bavuka kugira ngo bazabe Abanyarwanda bafite aho bashobora kwigeza, aho kugeza igihugu, nabo bagomba kuba bazima. Naho bihera rero, ibindi byose bikubakira aho ngaho. Urumva uburemere bwabyo. Ibyo byose bikubiyemo rero kuhara abajyanama b'ubuzima bakoresha umutima wabo ubushake, bakoresha imyumvire bafite uko yaba ingana kose. Inshingano ya mbere dufite yindi ni abo ngabo kubaha ubumenyi bwatuma bakora bakoresheje n'ubushake bwabo neza kurusha. Ngira ngo ibyo Minisiteri ibishinzwe ikoranye n'izindi nzego ni ugushaka uburyo bwose buri wese ku rwego ariho rwose agira guhugurwa, agira kumenya, guhora yongera ubumenyi yabona kugira ngo ashobore kurushaho gukora akazi neza. Naho ubushake bwo burahari. Ubushake, ubwitangiye mufite, gukora benshi mudahembwa, n'abahembwa bagahembwa ubusa, nicyo kibanze, niwo musingi, niho duhera. Iyo ubifite, ibindi biroroha, urashakisha uko bishobotse, nabyo bikagerwaho. Turashaka rero no gutera imbere mu bundi buryo bugezweho. Nanone ku nzego aho bishoboka gukoresha ikoranabuhanga ntibibe kujya kwa muganga, ntibibe nko kujya mu bapfumu. Abapfumu bakoresha ikoranabuhanga, bafite ubundi bushobozi ntazi, ariko ngira ngo barabivukana. Ubwo bushobozi niba buhari cyangwa niba bukora, nibyo bavukana. Hari abatabivukana badafite ayo mahirwe. Ariko rero kuri buri wese hano n'ahandi tuvukana ubwonko, ukaduha iyo dushakishije kumenya turamenya. Iyo ushakishije kumenya neza, kumenya neza rero nabyo bihera uko wabonye inyigisho. Bakwigishije uko bakwigishije, ibyo bakoresheje kukwigisha, ibyo rero byose ikoranabuhanga rirabitubura. Ikoranabuhanga rituma ibintu byihuta, bituma bitubuka, bishingira ku kuri kuko ibintu biteye. Ibyo rero ni ngombwa ko
kandi ntimukihebe n'abakuze bari mu myaka nk'iyanjye n'abanduta iteka igihe uriho ufite ubuzima bwiza uba ufite ubushobozi bwo kwiga cyane cyane iyo ufite nyine ubuzima bwiza bya bindi twaherewe uriga ugatera imbere ubumenyi n'ibikorwa bikarushaho kuba byiza nicyo duharanira rero niyo politiki y'igihugu cyacu niyo politiki yacu niyo politiki yanyu iyo nubwo hora tubizirikana nubwo hora tubishingiraho kugira ngo dutere imbere ntabwo rero ngira ngo ibyavuzwe imyaka bimaze uko bigenda bikorwa ibyo tugenda intambwe dutera ibyo biri mu nzira ni ibisanzwe icyo twifuza ni ugukora ibirenze tugahora twongera nagiye kuvuga nti ntabwo ndi busezeranye ibintu byinshi bindi iyo ngiye gukora amasezerano gusezerana n'abantu cyangwa kugira icyo mbemerera ugera aho uhera ushingira ndetse ukaba utekereza n'ubushobozi uko bugenda buboneka mu gihe uko kigenda gihita ibyo rero ni icyo kiganiro kirashingiraho kuvuga ngo nasezeranya ko guhora dutera intambwe ari ngombwa muri biriya bice navugaga nababwiye ko ariyo politiki niyo tuzakomeza gushyigikira no guteza imbere n'abandi muri mwebwe urubyiruko abakiri bato bazamuka nabo bagomba kugera aho bagera bakayobora iki gihugu cyacu mu nzego zitandukanye politiki niyo ngiyo y'ejo hazaza ibikwiye ndetse no kuruta y'ejo hashize nicyo kiranga abantu bashaka gutera imbere bashaka gukora ibafitiye akamaro nk'uko tubibona ndetse n'ahandi aho ariho hose nagira ngo rero nanone nsoze mbasezeranya ko tuzakora ibishoboka byose iby'ibanze turabifite nimwe mu bushake bwanyu n'ibindi ubwo kubyubakiraho nabyo ntabwo byagorana n'ibikorwa tugiye kujyamo igihe kiri imbere kitari kera bijyanye na politiki murakoze politiki navugaga niyo ngiyo abazana politiki iruta iyo ngiyo aba ari bo muzatora ibyiza rero nk'uko bivugwa biri imbere reka nsoreze hano
asante sana nagira ngo nsoreze hano nongera kubashimira hanyuma nagira ngo turakomeza ikiganiro mu bundi buryo babiteguye murakoze.